Duherukana ubushize Roza na Pierre n'umushyitsi wabo bari bazanye witwa Jimmy bageze mu rugo. Ubwo bakimara kuhagera, mama Pierre yasanze bazanye n'umusore witwa Jimmy maze ati Jimmy umeze neza? Jimmy ati nukuri nari meze neza pe, nari ngukumbuye cyane rwose auntie. Ubwo Roza nawe yitabwira mama ati mama umeze gute? Ni amahoro. Mama Roza ati meze neza mwana wanjye, warishimye se bihagije mwana wa? Ka Jasmine kati ngiye nshaka kwirebera amafoto y'ukuntu byari bimeze mwari mwagiye muri Canada. Ubwo tugarutse mu rugo kwa Judy yarari kuri telefone. Ubwo kandi hari umuntu wamuhamagaye aramubwira ati uzi yuko Pierre yaje? Pierre yagarutse ubu ngubu yavuye muri Canada. Judy ati uravugisha ukuri koko Pierre yaje na wa mukobwa Roza? Uwo bavuganaga aramusubiza ati yego rwose baje, nabiboneye rwose n'amaso yanjye. Judy ati okay warakoze cyane rwose kuba bimbwiye. Ako kanya Judy ahita maze ati bigenze gute se? Ni ikihe kibazo gihari mwana wa Judy? Judy ati mama Pierre yagarutse yavuye muri Canada. Sasa rero mbwira ikintu ngomba gukora ni igiki? Mama wa Judy ati nyine ugomba guhura n'uriya musore Pierre. Uriya musore niwe ugomba gutabara kampani yanjye mwana wanjye. Reka zindaje ngubwira ukuntu umupangu wose umeze n'ukuntu ugiye kubigenza kugira ngo uriya musore yisange mu gatego kacu. Nyagasani. Tugarutse mu rugo kandi kwa Pierre ubwo bari hejuru muri etage hejuru arimo aganira na Roza. Roza arimo amubwira ati nukuri sheri, hani muntu rwose yacu yari iryoshye narishimye cyane pe. Ndagushimira kubwa buri kimwe cyose wankoreye mukunzi wanjye. Akira aho ngo hari umuntu wamuhamagaye ati Roza uri hehe? Nyagasani ubwo wamuhamagaye nta wundi kandi ubwo yari Judy. Yinjiye atanakumaza atangira guhamagara Roza. Ubwo Roza na Pierre barasohotse kuko basangana Judy urimo urabahamagara. Maze Roza abaza Judy ati niko Judy urakora iki hano? Judy ati nukuri ndi mu bibazo bikomeye cyane Roza, ndabinginze rwose ni mu ntabari, mama wanjye yabuze. Ubwo Roza disi ugira umutima mwiza ati ngwiki habaye iki? Ibyo se kandi byabaye ryari? Judy aramubeshya ati nyine mama wanjye yari yagiye mu kazi muri ofisi ariko ntabwo yigeze agaruka. Wumve ko nagiye no ku kazi rwose ngashakisha hose no muri ofisi nkamubura. Nyine wumve ngo byanyobeye ntabwo nzi ikintu cyo gukora pe. Mwibukereza ko uyu mukobwa Judy ari mu mupango yaganiriye na mama we wo kugira ngo Pierre aze kwisanga mu gatego kabo. Ubwo nta kintu umukobwa yakoze, yahise atangira kurira n'amarira menshi cyane rwose araza. Maze zamuhe za Roza ati ihangane Judy, nukuri wipanika, ndaje ngufashe rwose uko nshoboye. Bakiraho ngo mama Pierre ahita maze ati hano byagenze gute? Uyu mukobwa arakora iki ahangaha? Roza ati nyine mama wa Judy yabuze. Uno mukobwa Judy aje kutubwira agahinda afite nyine kuko yabuze mama we. Mama Pierre ati ngiye ntago mbyizeye, uyu mukobwa arimo kutubeshya. Niko Judy uri kunyumva neza? Soka ngaha agenda wamubeshyiwe. Judy ati ntago ndimo ndabeshya, mama wanjye ari mu byago bikomeye cyane, nukuri nkeneye ubufasha bwanyu. Mama Pierre ati nese kuje kutubwira ahangaha twebwe turi polisi? Ihu tujye kuri polisi abari ujye kubibwira, twe nta kintu twagufasha, soka ngaha ugende. Ubwo Judy yumvishe ko umubyeyi amuvumbuye maze atangira kwivugisha mu mutima ati kino kigore ndacyanga mana yanjye, ni ikinyabwenge cyane ariko ngomba kugira ikindi kintu nkora kuko ahangaha kiramvumbuye. Ubwo nta kintu umukobwa yakoze Judy yahise atangira kubwira Roza ati Roza ndakwinginze rwose mfasha, wenda bizi ugira umutima mwiza rwose ndakwinginze ntabara Roza. Roza ati wigira ikibazo Judy, ndaje rwose ngufashe kandi mama yihumura turaza kumubona rwose Judy. Ubwo Judy nk'umukobwa ufite imitwe idasanzwe yahise yigwisha igicuri maze ahita agwa hasi arahwera. Abantu bari aho ngo bose ubwo babura bica maze bahita baterura Judy bamujyana kumuryamisha. Bamugejeje mu cyumba, Roza ahita atangira kubaza Judy ati Judy urumva umeze gute se kano kanya? Judy ati ntabwo ndi kumva ameze neza pe, nukuri sinshaka kubaho ngiye nyine nabuze mama. Ese wabyemera yuko namara ahangaha iminsi mikeya? Nukuri nkeneye ubufasha bwawe Roza. Roza ati nta kibazo rwose waguma ahangaha, hanyuma turaza gushaka ukuntu tujya kuri polisi tubabwira ikibazo gihari. Humura rwose mama waraza kuboneka, wumva yuko utari wenyine Judy, ugomba kuruhuka rero nanjye reka mbe ngiye ndaza kugaruka. Nyagasani ubwo umupangu wa Judy warakoze. Mwibukereze ko byose arimo arabikora kubera impamvu yavuganyeho na mama we yo kugira ngo baze kugusha Pierre mu gatego ko kugira ngo baze ko bamukuraho amafaranga yo gutabara kampani yabo. Ubwo nta kindi cyabaye, Roza yahise yigendera maze Judy asigara ngo aryamye ku gitanda. Maze Judy abonye Roza agiye ahita ahaguruka ku gitanda atangira kwivugisha mu mutima ati Roza ngiye kukurimbura bimwe bidasanzwe kuko ntabwo ugomba kubaho rwose wishimye gutya ndi kubona wishimye. Urabona di ukuntu wishimye wigize marayika. Pierre agomba kukubura iteka ryose wa mukobwa we, ngiye nzaguma ahangaha iteka ryose. Nyagasani iminsi yawe mibi iraje wa mukobwa we, wetegereza ubundi urebe ibintu ngiye kugukorera.
Ubwo Roza disi kubera kugira umutima we mwiza byamukozeho, maze Judy araturika araseka aramubwira ati ngiye kukwereka ukuntu runo rugo ngiye kurujyamo nkaruyobora we ukaburirwa irengero. Ubwo kandi tugarutse muri salo, mama Pierre barimo kubaza Roza ati hanyuma se Judy ameze gute? Judy yaba ameze neza? Roza ati wapi ntabwo Judy ameze neza, ambwiye yuko ashaka kuguma ahangaha rwose nk'iminsi mike akaba arimo kuruhuka amera neza. Mama Pierre ahita avuga ati ngwiki, ibyo ntabwo bishoboka, ntabwo agomba kuguma ahangaha uriya mukobwa, iyi ngiyi ni inzu yacu. Ubwo Roza atari kuyivuga gutyo, ni ukuri ndakwinginze, uriya mukobwa ubu ngubu nta muntu afite rwose wamufasha usibye twebwe. Pierre atari kwese wabaye gute Roza? Kuki wigira umwana mwiza ugakabya? Judy ni umukobwa wikunda, ni ikirumira habiri uriya yanakwica uhagaze, we ntabwo umuzi. Niko Pierre, ukeneye kuvugisha Roza rwose ukamukuramo bino bintu mbona by'ubutesi afite, kuko ndabona atarimo kunyumva neza. Ubwo nta kintu mama Pierre yakoze, yahise yigendera maze asiga Pierre na Roza bari kumwe bahagararanye. Maze kandi Pierre abwira Roza ati sheri, ibyo mama arimo kuvuga ni ukuri, uriya mukobwa ntabwo ugomba kumwizera. Ubwo Roza ati hanyuma se si wabyemera yuko tujyana kuri polisi tukajya gutanga ikirego? Pierre ati wapi, ngiye nigiriye kuryama pe, ngiye nta hantu rwose ndajya. Ubwo nta kindi Pierre yakoze, yahise yizamukira ajya kuryama, Roza asigara ngo byamucanze. Tugarutse mu cyumba cya mama wa Roza, abarimo aganira n'umukobwa we Roza, maze mama ati niko byagenze gute Roza, ni ibiki biri kujya mbere? Roza ati mama Judy yaje hano, yaje atubwira ukuntu ari mu byago nyine bikomeye ngo ashaka ubufasha. Yatubwiye ko mama we nyine yashimuswe, rero ndifuza kuba namufasha. Pierre nyine nabimubwiye arandakarira cyane, ndetse kandi na mama we nuko yarakaye cyane ngo ntabwo uriya mukobwa bamwizera. Nese mama nkora iki koko? Mama wa Roza ati ntabwo uriya mukobwa ugomba kumwizera mwana wanjye, ashobora kuba arimo kubeshya uriya mukobwa erega. Roza ati mama nyine yambwiye ngo nagashaka kuba rwose ari wenyine iwabo, ngo arifuza kuguma ahangaha iminsi mikeya kugira ngo amere neza, ngo na cyane yuko afite ubwoba ko nawe bamushimuta. Mama wa Roza ati bamubwire Roza mwana wanjye, uriya mukobwa Judy ni umunyamitwe, wibuke neza ibintu yakoreye Pierre akanga kuba yamuha impyiko kandi byitwa ngo aramukunda. Uriya mukobwa ashobora kuba ashaka kukurimbura wa mukobwa we, ntabwo yaguma ahangaha rero rwose ntabwo twabyemera. Ugomba gutega amatwi umugabo wawe binarimo kukubwira ndetse na mama we. Ubwo kandi tugarutse mu rugo kwa Judy, mama Judy ntabwo aba yashimuswe mu by'ukuri nk'uko Judy yaje kubivuga, ahubwo aba yibereye mu rugo rwose nta kibazo afite, arimo kuvugana n'umukobwa we Judy amubwira ati nari mbizi rwose, Roza ni akana k'inzirakarengane kadafite ikintu na kimwe kazi, uwo mutima mwiza gafite rero niwe tugomba gukoresha maze kakadufasha. Ndabizi rwose umubwira ibyo ushaka araza kugufasha kubera umutima mwiza agira uwo mwana Roza. Judy ati yego mama, ka Roza ni akantu karongo k'agacucu, kanyizeye ibintu ndimo ndakabwira kandi ndimo ndakabeshya mama, rero ngiye kuba ndahangaha. Mama Judy ati felicitation rwose mwana wanjye, urumva yuko umugambi rwose ugeze kuri, ugomba kubatandukanya ukabacamo kabiri, kora ibishoboka byose utabari kampani yanjye mwana wanjye. Ubwo Judy itabaza mama ati mama hanyuma rero nkurikizeho iki, nkora iki kindi gikurikiye? Ubwo nta kindi cyabaye mama Judy yahise abwira umukobwa we Judy ibindi agiye gukurikizaho gukora. Mwibuke neza ko intego ya mbere bashaka nta yindi ari ugutandukanya Pierre na Roza kugira ngo Pierre yisange mu gatego ko kuba yatabara kampani yo kwa Judy. Tugarutse mu cyumba cya Pierre na Roza, Pierre aba yarakaye cyane bitewe n'imyitwarire ya Roza yageze kuri Judy, na cyane yuko uyu mukobwa Roza aba arimo ashaka gutabara Judy kandi batamwizera na gatoya. Ubwo Roza barimo abwira Pierre ati nukuri sheri mvugisha, nukuri nkeneye ubufasha bwawe pe, we wintererana, basi ibingibi bikore kubera njyewe. Pierre ati ngiye sinkunda uriya mukobwa Judy pe, kubera icyo watumye aguma ahangaha, ibibazo by'uriya mukobwa Judy ntabwo biri mu nshingano zawe, yari akwiye kujya kuri polisi agatanga ikirego kuki yaje ahangaha, urumva we nta kintu kirimo. Roza atari kunye icyo nashaka kwari ugufasha gusa sheri, nukuri basi we mfasha tumushyigikire turebe yuko hari ikintu twamufasha. Ubwo bakomeje kubiganiraho maze tugaruka hejuru kuri etaje kuri bariko, wa musore Jimmy wari wavuye muri Canada niho yari ahagaze, maze Judy araza aramubaza ati ni kwa mugabo we urinde? Ubwo umugabo yarahindukiye maze atangira kurebana na Judy, bararebana cyane buri wese agumishaho amaso undi. Umugabo yitegereza Judy kuva hasi kugera hejuru maze arangije aramubwira ati niko nitwa Jimmy, we witwa nde? Ubwo Judy ati ngo witwa Jimmy. Urakora iki hano se? Uri igisambo? Utagira ikintu wiba ahangaha? Jimmy ati wapi ntabwo ndi igisambo, ngiye ndi mubyara wa Pierre. Judy ati okay, nishimiye guhura nawe rwose Jimmy. Jimmy ati nanjye nishimiye guhura nawe rwose, hanyuma se wowe urinde? Uba ahangaha se? Judy ati nitwa Judy, nyine ngiye kuba ndahangaha rwose iminsi mikeya.
ubwo Judy nta kindi yakoze yahise yigendera, maze kandi umusore Jim akomeza kwitegereza cyane Judy ubona yuko yarobye. Judy arinda arenga umusore akiri kumwitegereza. ubwo tugarutse kandi mu cyumba cya Pierre na Rosa, Pierre byarangiye abyemeye maze abwira Rosa ati ndabyemeye rwose sheri, ngiye kugufasha. Ejo mu gitondo tuzajyana kuri polisi tujye gutanga ikirego cy'uko uriya mubyeyi yabuze. Icyo ugomba gukora rero ni ukuguma kure cyane y'uriya mukobwa, ngiye rwose ntabwo mukunda. ubwo akivuga gutyo Rosa yatangiye kuzungera atangira kudigadiga, maze Pierre aramuhamagara ati Rosa bigenze gute? Rosa ufite ikihe kibazo? Umeze neza sheri? Rosa ati ntabwo meze neza, ndumva ndimo ndazungera babe mfata ahubwo ndabona ngiye kwitura hasi. Pierre ati niko Rosa, ndabona utameze neza, reka twihute tujye ku bitaro tujye kureba ikibazo ufite. Rosa ati Pierre ndumva n'umutwe uri kundya cyane pe, ngiye kwikubita hasi. ubwo nta kindi cyabaye kuko umukobwa yese yikubita hasi. Pierre ubwo baramwicaye baza ikintu umugore wabaye, maze ahita amanuka hasi atangira kumubaza ati babe ubaye iki? Kanguka, ubaye iki sheri wanjye? Mana yanjye kuko bigenze gute? Rose waba urimo kunyumva? Humura uri kumwe nanjye ndagutabara sheri, wigira ikibazo. ubwo nta kintu umusore yakoze yihuse cyane, yahise atwara Rose kwa muganga yihuse cyane mu modoka, maze mu kugera kwa muganga bahita bamwirukankana mu bitaro vuba vuba. Pierre kandi atangira kubwira umuganga ati umugore wanjye nyine ngiye kubona mbona yikubise hasi, ni ukuri mutabare pe, ndumva ndi mu rujijo rwose rw'ikintu yaba yabaye. ubwo muganga aramusubiza ati gira kwihangana, ndaje njye kumupima ndebe ikibazo yaba afite. ubwo kandi tugarutse mu rugo kwa Pierre, mama Rose barimo abaza mama Pierre ati umukobwa wanjye ameze gute? Mama Pierre ati ntago mbizi pe. Pierre ntago yeze amagana ngambwira ukuntu byaba bimeze kwa muganga. Mama Rose ati reka nizere ko araza kumera neza. Ese buriya Judy nta kintu yaba yankoreye ku mukobwa? Mama Pierre ati byanashoboka rero, kuko uriya mukobwa rwose ameze nk'umurozi, uriya yakora buri kimwe cyose kibi rwose, njye simukunda. Ngomba kugira ikintu muvugisha rwose kuri uriya mukobwa, mama nazaduteza ibibazo. ubwo nta kindi cyabaye kandi ubwo koko Judy mu cyumba yari ari kuraramo yari arimo avugana na mama ati mama buri muntu wese uri ahangaha ahangayikira uriya mukobwa Rose, uriya mukobwa ararenze cyane rwose mu bintu by'imikino mama, ibyo twamubwiye rwose yabikoze neza. Nyagasani ubwo mama Judy ati ibagirwa ibya Rosa Judy, tugomba gushyira mu bikorwa umupangu wacu. ubwo Judy akiri kuvugira kuri telefone hari umuntu waje umuhamagara ati niko Judy. ubwo Judy avuganaga na mama we kuri telefone ahita amubwira ati mama ndaza kukuvugisha nyuma tuze gusubira. ubwo Judy yasafa kuri telefone vuba vuba kugira ngo atagira n'umuntu umwumva, maze ahita abika telefone araza asanga ni mama Pierre uri kumuhamagara. nuko ati niko wakoze ibiki? kubera iki Rosa ari mu bitaro? Judy ati ariko nta kintu ngiye nigeze nkora, kandi nta kintu nshaka kuvugana nawe, ashobora kuba kandi arwaye bisanzwe, kandi ngenda narushye nshaka kwiryamira nsohokera mu cyumba. Nyagasani nkugukunda nukundwe. ubwo kandi tugarutse kwa muganga, Pierre abahangayitse cyane arimo kubwira muganga ati se umugore wanjye ameze gute muga, ubundi niki cyamubayeho? Muganga ati wigira ikibazo rwose, umugore wawe nta kibazo na kimwe afite, ahubwo aratwite. Felicitation rwose umugore wawe aratwite. Nyagasani Pierre akimara kumva yuko Rose atwite yarishimye cyane rwose, ibyishimo biramurenga, maze arangije abaza muganga ati uravugisha ukuri muga? ubu ngubu koko ngiye kwitwa papa nanjye? oh mana yanjye, ndumva nishimye rwose bitarabaho. wabyemera se ukareka nkajya kureba umugore wanjye ukuntu ameze muga? ni ukuri ndumva rwose kwihanganira kutamubona bise binanira rwose pe, reka njye kumureba. Muganga ati nta kibazo, ubu ngubu rwose wagenda ukabonana n'umugore wawe. ubwo nta kindi cyabaye, Pierre yihuse cyane yese yinjira mu cyumba Rose yari arwariyemo, maze ati babe ndumva nishimye cyane pe, uyu munsi nishimye cyane ku buryo utabyumva. ubu ngubu ngiye kuba papa koko, urakoze cyane, ni ukuri kuba ugiye kumbyarira. sinshobora kuba nasobanura rwose ibyishimo mfite mu magambo kano kanya. Rose ati nanjye rwose ndishimye bitarabaho sheri, ni ukuri ninjye mukobwa w'umunyamahirwe rwose muri ino si. Pierre ati nese ubu si twagenda? Mama rwose aradutegereje cyane kandi buriya yahangayitse. ubwo disi bararebanye ubona yuko bishimye cyane, ubwo kandi bishyura ibitaro maze bahita burira imodoka barigarukira. tugarutse mu rugo kwa Pierre kandi ubwo bamaze kuhagera, mama wa Pierre abaza umuhungu we Pierre ati hanyuma se Rose byari byagenze gute? ni ibiki byamubayeho? ese ubu niko mbona mwishimye cyane muri guseka, byagenze gute? mwiduhisha se nyine nimutubwire natwe twisekere. Rose yaba ameze neza? Pierre ati humura rwose mama, nta kibazo gihari, ibintu byose bimeze neza, ahubwo mbafitiye amakuru meza. ubu ngubu rwose ugiye kwitwa nyirakuru w'umuntu kubera yuko Rose aratwite. Nyagasani baraho ngo bose barishimye cyane, uretse Judy wenyine wahise urakara cyane binagaragarira ku maso,
maze Pierre ati nukuri tugiye gucelebrate bino byishimo maze twishimire yuko tugiye kwakira akana gashyashya mu muryango. Mama ubu ngubu ngiye kwitwa papa nanjye nk'abandi bagabo bose. Ubwo disi mama Pierre yese yishima cyane maze ati yo ndumva nishimye rwose ko nanjye rwose ngiye kugira kuzukuru, ndabakunze cyane rwose bana banjye. Mama Rose nawe yarishimye cyane maze ati bana banjye rwose nimwishime cyane pe, kandi felicitation rwose mbafatiye iry'iburyo bana banjye. Ubwo Judy n'uburyarya bwishe ati felicitation rwose Rose, komeza rwose uhezagirwe. Pierre ati mama ese ubwo uri gukora ibiki mama? Mama Pierre ati ndimo ndabyina, suri ko nasiko ndimo ndabyina. Gerayo nibyinire. Mama Pierre na mama Rose ubwo batangiye gukata umuziki bacinya akadiho ko ivumbi riratumuka kandi ari ku makaro. Ubwo Judy kandi waba yarakaye cyane ubona yuko kwihangana byamunaniye arimo avuga ati ngiye ibintu bikecuru rwose ngenda byanga. Urabona ukuntu byishimye di. Ubwo Judy n'umujinya mwinshi nta kindi yakoze yahise abacomokamo maze ahita yisubirira mu cyumba ubona yuko byanamurakaje cyane. Ubwo disi abandi bo basigaye babyina cyane. Mama Rose na mama Pierre rwose bishimira yuko bagiye kwakira akana gashyashya mu muryango. Mama wa Pierre ubwo yasazwe n'ibyishimo maze umukecuru arabyina cyane koko karahava. Arabyina imbyino zo muri za 60 za 70 za 80 za 90 umukecuru akomeza kubyina. Ibyishimo biramurenga maze ahita kubita ikigeri mama Rose. Mama Rose disi ubwo ahita yikubita hasi arabandagara. Bose birabacanga bibaza niba ari ibyishimo cyangwa se abikoreye ubushake. Maze ubwo kandi Pierre ati mama ndakwingiza rwose ikontorere pe, ndabizi rwose ko wishimye ariko ikontorere dore rwose ibintu utangiye gukora ntabwo ari byo. Mama Pierre ubwo ntabwo yashaka kubyumva yakomeje kwibyinira ava mu mbyino zo muri za 90 arazamuka agira no mu mbyino zo muri 2000. Umukecuru arabyina agira no mu mbyino zo muri za 2005. Aragucezereza kuko ivumbi riratumuka abandi baravuga ati yamaye uyu mukecuru ra. Ubu kandi Judy we yageze mu cyumba cye maze ahita ahamagara mama ati mama uzi byabaye wa mukobwa Rose aratwite. Mama Judy akimara kwakira iyo nkuru ahita avuga ati ngwiki uravuze ngo Rose aratwite? Mana yanjye ibyo ntabwo bishoboka rwose, ntabwo byabaho. Ugomba nyine kugira ikintu bikoraho Judy, erega nta gihe dufite, gira vuba rwose ubatandukanye vuba bidatinze. Ubwo Judy ati ndimo ndakora ibishoboka byose kugira ngo mbikore mama, gusa ariko nyine uriya musore Pierre akunda cyane uriya mukobwa Rose. Ubu se koko ndakora iki? Hano muri uno muryango bose barishimye cyane ntabwo wabyumva. Ubwo mama Judy hari ibintu yahise abwira umukobwa we Judy agomba gukora, maze umukobwa we Judy arangije yihuse cyane ahita azamuka mu cyumba cya Pierre maze asanga Pierre ari wenyine. Judy ahita abwira Pierre ati umeze neza se Pierre mukundwa? Nyagasani ubwo Pierre mu guhindukira yasanze Judy ari mu cyumba cye maze ahita amubwira ati urakora cyangwa wa mukobwa we, sohokera mu cyumba se nyine. Ubwo Judy ati ariko se we tuza Pierre tuza, ntabwo ubona yuko nkwishimiye se ku byabaye, gusa nyine hari ubufasha bwawe nashakaga yuko wama, ndifuza kugira icyo nakubwira. Nyagasani ubwo umukobwa Judy yahise yegera Pierre maze aramubwira ati nakifuje ko wakabaye warambereye umugabo wanjye. Ubwo yatangiye no kumwikoreshwa maze Pierre ati mva wa mukobwa yemva imbere nshinguka we se nyine, ubundi wabuze ubwonko bwibutsa wa mukobwa we. Judy ati cyane rwose nukuri nabuze ubwonko bwibutsa kubera we Pierre, sha uri mwiza. Nyagasani ubwo bamwikoreshwaho ese ubundi unyangira iki? Nshaka yuko hari akantu wamfasha sibyo? Ubwo umukobwa nta kindi yakoze yatangiye yikoreshwa kuri Pierre, ari nako kandi arimo agenda akuramo imyenda hejuru amwereka amabere. Pierre nawe atangira kumwitegereza cyane ibitekerezo birabura. Kubw'amahirwe agarura ibitekerezo umukobwa atangiye kumukora ku mukandara ngo amufunguremo ipantaro. Umusore yihuse cyane ahita asunika Judy maze umukobwa akikubita hasi. Pierre ahita arakara umushinya ukamwishe cyane maze ati sohoka ngaho wakarashikawe, nta kintu rwose ngiye nagufasha ukwiye kujya ikuzimu, usikomeza nk'idayimoni, ntuzongere kuza unyishotoreshwa imbere kandi wagakobwa we, ubwo urabona ko wowe wanshitura. Ubwo ibyo kandi Pierre yavugaga Judy ari hasi atarimo kunyeganyega, maze kandi abonye umukobwa atarimo kunyeganyega ati Judy urimo kunyumva? Judy kanguka. Ubwo akivuga gutyo Rose ahita aza maze ati hano habaye iki? Nibiki biri kujya mbere hano? Rose ubwo atabona Judy ari hasi maze agatangira kumubwira ati Judy kanguka. Byagenze gute se kandi Judy? Rose abaza Pierre ati Pierre hano se bigenze gute? Hari ikintu mukozeho? Pierre ati nta kintu ngiye mukozeho na kimwe, uwo mukobwa ni umunyamitwe myinshi cyane namuvumbuye, nta n'ikintu rwose ngomba kumufasha icyo ari cyo cyose. Rose atari ko se kuki uri kuvuga gutyo sheri, ntabwo uzi yuko mama we yabuze? Ubwo Judy ahita akanguka maze ati Rose Pierre aransunitse nikubita hasi. Rose aramubaza tumeze neza se Judy, waretse nkahamagara muganga? Judy ati oya wimuhamagara, nshaka kuruhuka. Sha Rose nukuri ndumva ndi njyenyine pe, mwese ntago munkunda muranyanga. Ubwo Rose ahita ahaguruka arakaye cyane maze akabwira umugabo we Pierre ati umva nkubwire Pierre, ntabwo nakwizera rwose ko ibintu ari wowe ubikoze,
uratinyutse uramusunika kuko yikubita hasi. Pierre ati umva reka nkubwire Rose, aho bigeze rwose birahagije pe. Judy ntabwo agomba gukomeza kuba ahangaha. Noneho nta n'ikintu na kimwe nkimufashije, no kuri polisi ntabwo tukigiyeyo. Uwo mukobwa arimo kutubeshya byanga bikunda, hari ikindi kintu kiri kumugenza. Uyu mukobwa sinshaka no kongera kumubona mu maso, navanga hagende rwose sinshaka kongera kumubona. Yihuse cyane agomba kwita nsohokera mu nzu kano kanya ndimo ndabivuga. Ubwo Judy yumvishe bikomeye cyane maze ahita ahaguruka nuko ati ndumva ameze neza rwose Rose, niwongere kuvugisha nabi Pierre umugabo wawe. Ndabizi ko ndi ikibazo kuri mwebwe yego, ndetse kandi ndabizi ko ndi njyenyine, nta nubwo rwose nkeneye ubufasha bwanyu, reka njye kwiberaho ku giti cyanjye. Kandi mama wanjye nzamubona, ndaza kujya kuri polisi mbabwire bamfashe. Ubwo Rose imitwe ya Judy ikomeza kumufata maze akamubwira ati ntabwo uri wenyine Judy, njye ndi kumwe nawe, ntabwo nakwemerera rwose kugira ahantu ujya. Pierre ahita abwira umugore we Rose ati Rose, urabizi neza yuko utwite, rero ugomba kwiyitaho kuko ntabwo ukiri umwe. Ubu ngubu wamaze kugira undi muntu wa kabiri mu nda, ugomba kwitonda rero. Icyo nshaka kukubwira rero nuko nta hantu ugomba kujya na hamwe. Judy yijyane kuri polisi nta kintu aba. Rose ahita arakara cyane ati nukuri Pierre, njye ntabwo nigeze ntekereza yuko uri umuntu mubi bigeze ahangaha. Kubera iki ibingibi urimo kubikora koko Pierre? Umva reka nkubwire njye nkubwize ukuri Pierre, njye ngiye gufasha Judy, ngiye kumufasha njye kuri polisi. Kandi ibyo nkubwiye ni ibyo ngibyo rwose njye ndaza kubikora. Nta soni, uziko nta mutima mugira. Mama we ndaza kumubona, kuko uriya mugore aranyeneye kugira ngo mutabare niba mwebwe mutaza ngo mudufashe. Reka twigendere rata Judy, njye ndi kumwe nawe, ntugire ikibazo. Ntugire ikibazo. Nyagasani ubwo nta kindi cyabaye Judy yahise ajyana na Rosa, maze kandi Judy agenda yitegereza Pierre arimo kumuseka cyane amumwaza, amubwira ati we nubwo utazi ariko umugore wawe arabyemeye araje. Disi Rose icyo atarazi nuko yari amaze kugwa mu gatego ka Judy ndetse na mama we, na cyane ko ibintu byose biri kubera ahangaha ari ibintu byapanzwe na Judy ndetse na mama we. Nyagasani ubwo Pierre yasigaye ngo yitegereza ukuntu umugore arimo kugenda. Judy arimo kugenda amumwaza amwereka yuko rwose we nta kintu avuze, umugore we yemeye kuba yamufasha. Kibabaza mu buzima kanashingura umutima. Nyagasani ahangaha ndibaza uri Pierre wakora iki? Ntukikwe n'ibice bikurikira by'ino nkuru, ubwo tuza kumenya ibindi biza gukurikiraho nyuma. Niba uri mushya kandi ahanga cyangwa se ubwa mbere wumvishe ijwi ryanjye, njye nitwa Samu, kandi kuri subscribe n'akasugira kazongo ku ruhande kugira ngo udacikwe n'ibice bikurikira by'ino nkuru ndetse n'izindi nkuru zibanda ku rukundo mbagezeho umunsi ku munsi. My name is Samu and make sure you subscribe. I love you all guys. Thank you.